tuzasigara mwese turi kumwe mw'ijoro menya ko ubwiza bwe busa nzamusingiza iteka Ejo? Karara. Dad. Hano nyine. Waje ryari? Ahubwo se ni akazi kameze gate ku buryo ninjira ngahagarara umunota umwe utarumva ko ninjiye? Ntabwo kaba ari kenshi cyane. Gusa urabona nawe ibintu biba bijagaraye. Iyi nzu nta mukozi uyirimo, nta wundi muntu wamfasha. Noneho dufite n'ukuntu twitereye. Nukuza umwenda uwuteretse hano, wari wambaye umupira wo kwifubika, uwusize hano mu ntebe agiye kwiryamira, nibyo. Ikoti uriteretse aha ngaha, nibyo. Mu gikoni ibiriyo. Ese hano haba abantu bangahe ku buryo imyenda ibijagare gutyo kuki umuntu atamenya umwenda we? Kandi papa nawe uri umupira w'imbeho nk'uyangasi wari uhawe. Uko wifubise nimugoro ugiye kwiryamira ubusiganga ukigendera. Mami nawe icyo yari afite akaba agisizaho. Nanjye rero nuko nyine. We ari hehe? Ntabwo ahari. Ariko mu kanya arabagarutse yavuze ko adatinda. Ese asigaye agenda agapfa kwinjira atavuze naho agiye? Arambwiye ngo hari ahantu agiye arahita agaruka. Sundi papa twazashatse umukozi. Bavugisha ukuri urumva ibyo bintu atari byo. Meze neza? Meze neza? Meze neza amafinda ariko uretse ko naniwe gusa. Byonyine? Cyane uko nkubwiye ngo dushaka umukozi. Kuko reka nze mwereke. Mu minsi iri imbere nzisubira ku ishuri. Sibyo? Kandi nzajya niga nkora. Ubu se hano bazasigarana. Gusa ubundi igihe nababwiye ngo umukozi aze mama we ntabwo yari wambujije ngo ntabwo akenewe. Nta kazi kenshi kari hano tuhari turi batatu cyangwa abashyitsi baza rimwe na rimwe. Ubundi umukozi yakaba yaraje ndetse akaba amaze no kumenyera akazi. Mwari muhari muri batatu rero. Ubu ngubu mugiye kwasigara muri babiri kuko ngiye kwigendera. Dadire nk'ubu ngubu narapurayinze baramfashe. Ngiye gutangira kwiga. Kandi ndabifatanya n'akazi. Nzajya nta ntinzi. Hano hazajya hasigara nde mu by'ukuri. Ukeneye gutekera. Mami nawe sinzi ikibazo asigaye afite. Asigaye abyuka atinze rimwe na rimwe ubundi ukabona ari somehow exhausted. Ntabwo nzi ikibazo afite. Somehow exhausted? Habaye iki? Ari igihe njya mubonana umunaniro gutyo. Aba yakoze iki? Business namuhaye yarayihombeje. Icyo ni kimwe. Ikindi niki gituma ba exhausted, niki kibitera? Ari isi papa wowe ntabwo wananirwa. Iri gushobora nko kurara udasinziriye ari nk'utuntu uri gutekereza. Iyi si nayo ntabwo yoroshye. Yabajwe n'iki gusinzira? Okay, ntabwo mbizi. Ngiye icyo nshaka gusa mu byimenyere mushaka umukozi hano kuko nzajya mba ntahari pe. Nimba ibintu byose byakorwaga nanjye. Gukoropa inzu hasi no hejuru. Koropa kabiri mu cyumweru. Umukozi nawe wenda azajya aza korope kabiri mu cyumweru. Guteka, koza ibyombo, gushyira imyenda kandi guhera no munsi mumbabarire rwose. Buri wese ajya amenya umwenda we. Okay. Aho ugomba kuwushyira bariho nyine ubujyana.
nuvuga ngo tujye kubaho nk'iburayi muri se muri make nze nisanga nyine ntawe uhari ngende nteke papa ntabwo ari gutyo navuze navuze ngo njyewe nkeneye kujya kwiga okay ma fille don't worry kandi nziga nkora ne t'en fais pas ma fille je te comprends ndakumva ijana ku ijana sibyo umukozi arakenewe yesi yego wavuganyeho na mama wawe ntabwo turavugana ariko ntabwo nawe yabyanga okay hari umutekereza yego wizeye neza ntabwo navuga ngo ndamwizeye 100% ko ntitwakuranye ariko ni umwana mwiza kubera ngo ni umwana mwiza ukanabikonfirima anyway umuntu ni umuntu sibyo yego umuntu ni umuntu niba hari umutekereza uze kuza gukora kuri mu contact none hazaze hano hakenewe umukozi yes that was my point hakenewe umukozi ubu niwe papa wanjye ubundi uhita ubimbwirira na mamenye hakenewe umukozi byanze bikunze gusa niba ukora ku mutima w'umuntu kumenya ikiri ku mutima w'umuntu atari ikintu cyoroheje ariko nizere ko hari akana keza wowe ni akana keza ni umukobwa ni umuhungu ni umukobwa okay nizere ko azaza hano akaba umwana mwiza kubera ko burya ngo abakozi b'iki gihe hari n'igihe bagushyiramo kanyukumve nta mwana muto dufite ngo azaba yamunaniye bisaba kuzamwitwararikaho mukamugira inshuti icyo ni kimwe kuko umukozi burya afite ubuzima bwawe bwacu hano mu kiganza cye uranyumva yego kandi nawe nyine nawe mubazamwitwaraho neza nawe nese nawe uzajya buri atazatugaburira amazirantoki cyangwa katugaburira ikinnyi papa muzayarya mwe cyumba barera ko okay nzana amazi yo kunywa nganyumvira nk'icyo kijambo ubuvuze nzana amazi yo kunywa muzayarya mwenyine ntari nge nigendeye ku ishuri bigushimishe se ko nzasanga mwarambaraye se tunyure hano aho se ni iwanyu ni karibu wisanzure dore mama wanjye hi mom hi dore nyine nguyu umukozi wamutuzanye uzajya musigarana uyu nguyu yes sheri nguyu dore n'uyu ubwo se uyu nguyu azi gukoropa ndabizi mabuja mbona ameze nk'umuntu utajya woga buri uyu nguyu yashobora no gufura itapi uyu nguyu mama aba yoze nyine nuko yirabura ariko yoze ndi kumva adasimeyiringa ameze neza niko wowe uzi gukoropa ndabizi arabizi nzi gukoropa nzi guteka nzi koza ibyombo no gufura mama urumva atabizi sheri uzi no guteka inyama ubwo se uyu afite imyaka ingahe buriya urakuze ndi mukuru kandi mbona uri umwana aya ndi mukuru oya mama ni mukuru ngaho reba izi ntoki urabona atari mukuru arakuze n'imirimo azayishobora si uzayishobora mama azayishobora ni ukuri wajya uzana abantu bafatika bazi ko bashobora no gufura ariya makoboyi yaswa ubu ngubu aka kantu kazashobora gufura ariya makoboyi tuzafura amakoboyi sheri ni ukuri azayafura maze nanjye nzajya amufasha mu gihe utaramenyera nzajya amufasha nyine ugenda umenyera hano rero dufite hasi no hejuru uzihangane uba uri active uzi gufura vuba vuba wihareba cyane keretse usohotse ugasubira hirya ntiwabona hejuru
nese umuntu ahagenda gute kugira ugere hariya hejuru Shaba bakozi ba biroroshye njye uzakwereka ahantu uzajya unyura nkwereke n'icyumba kizajya uraramo nzajya ngufasha sibyo mama imirimo yose azayishora ubu uyu nguyu azashobora guteka uyu nguyu azabishora wowe uzi guteka iki byose nzi kubiteka byose se ni ibiki ibyo byose ni ibiryo byitwa gute imboga dodo karoti uyu reka tumubazire gushora kuzana umuntu utazi gukora wowe uzi nguzanyo ngaho mubaze ngo iki idodo imiteja karoti inyama ariko bitava sambaza amafi se kutayavuza n'amafi hari sambaza siyo mafi kaho nyumvira umuntu byose ubona isambaza ni amafi mato yego byose ni bimwe mu mama azabishobora erega nzajya mufasha sibyo ndabamumenyereza muri iyi minsi nkiri hano nzabamufasha ubundi se uri umukobwa uri umuhungu ese ubundi witwa nde gaki kaboyi mama nyine tuzajya tumwita Fiyete amazina aragurira muhindurira izina kuri icyo bamurekeye ko yitwa nimba ariko iwabo bamwisura urabarenganya witwa Kaboyi mu ndangamuntu usanditsemo ngo iki ntabyo kuba ngo nta kibazo nimba ariko witwa mbwira pana kuza uhimbahimba amazina hano mama niko yitwa nyine muri ubwo nta kibazo ese undi ufite irangamuntu wowe cyangwa ngiye gukoresha umwana utujuje imyaka ngwino ngiye kukwereka ahantu uzajya urarashira ubu ugira isuku tazansebye none abakozi ba dore icyumba uzajya ukoresha ni iki yawe kandi koko mweretse icyumba mubwiye ko azajya kigirana n'isuku hase kariya kantu gakwiye niba kakwangiye mama ntabwo twe dukeneye umukozi kariya kantu kameze nk'akavuruvundo se buriya kariya kantu kazi no guteka ntabwo ari akavuruvundo ubu se kariya kantu kazatekera siko birya buriya kazatekera umugabo wanjye arye ubu kariya kantu koko waba ufite abashyitsi ukakabwira ngo kajya gutegura ameza okay azajya ateka njye mbizane mu gihe atari mu gihe udahari se mu gihe udahari nyine azacya uriya yacya uriya ewe niyo washyiraho mo ugashyiraho situruwaya ibyo washyiraho byose azagera abakenda musigira imyenda uriya cya nduze kumusigira n'imyenda myiza uriya ntabwo ucya nkubwije ukuri ntabwo ubona ukuntu kaba gateye n'isesemi kariya kantu mama twari dukeneye umukozi nimba twari dukeneye umukozi se ni ngombwa nzanye akantu kameze kuri nziga nkora nese uzishoboza imirimo yo muri uru rugo nyine se wakabimenye ko ugiye kujya ku ishuri ubwo nunsigarana kariya kavuruvundura n'akazamara iki ese mama igikora akazi ni uko umuntu asa ni uko umuntu angana cyangwa n'imbaraga byose birakunda uriya mwana afite disipurine hano ntazashobora gufata isahani y'ibiryo ngo njye nishimye ngatambuka ngira isesemi nenda kurugo mama uriya mwana nzamwigisha ntabwo azajya ahura aca ntabwo azajya ahura aca yewe nzaba ndebe wigisha uzigisha urushyi